twicishe bugufi tugiye mu kirere cy'umwuka wera. Benshi mu bigishwa be bahera ubwo basubira inyuma barorera kugendana nawe. Yesu abaza abigishwa be 12 ati, kandi namwe murashaka kugenda? Simoni Petero aramusubiza ati, databuja, twajya kuri nde? Ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho, natwe tukaba twizeye tuzi yuko uri Kristo uwera w'Imana. Data wa twese uhoraho, batwishuriye muri Yesu Kristo umuremyi wa byose, Imana nzima, mwami w'abami, uwambere akaba w'imperuka, umwungeri mwiza, inzira y'ubugingo nyakuri. Akira amashimwe yacu manya gasani kwa dushoboje ngo tugere aha ngaha. Abantu baturutse hirya no hino, abakobwa bawe, abahungu bawe, ngo tuze twumve icyo Umwuka wera yateganyirije uyu munsi nk'ifunguro y'ubugingo bwacu. Mana, mwami wacu Yesu Kristo, akira amashimwe yacu manya gasani ku rukundo rwawe Mana, ku gakiza kawe, ku bucunguzi bwawe, ku byiza byose manya gasani ukorera umugeni wawe, ngo abe koko umugeni utagira umunkanyari, utagira ikizinga, witeguye kubana nawe iteka. Mwami wacu Yesu Kristo, dushyize itorero munsi y'Umwuka wera Mana, ngo ikirogoya yose yatuka ku mwa Satani itsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Kumve ijambo ryawe manya gasani, turyumvire, tuzamure mu bwami bwawe Mana. Mana uhoraho, Mana nziza, akira amashimwe yacu manya gasani, icyubahiro cyose ni cyawe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Amen. Imana ibaho umugisha mwese. Kunda kubivuga ndetse n'abagenzi banjye bazangaha, ikintu kidufata umwanya iyo dufite gahunda yo kuzangaha imbere, ikintu kidufata umwanya munini cyane n'amasengesho ni ukuyoborwa n'Umwuka wera ikibwiriza. Uzabwiriza ujya kuri kimwe bikanga, bajya ku kindi bikanga, ugafata umwanya ugasenga, umwami wa Yesu Kristo, nyobora, mbe koko umuyoboro wawe ucishamo ijambo ryawe ngo rifashe abana bawe. Haleluya. Muravuga nti ntabwo ari inyigisho zacu, twebwe turi umugende, umuyoboro, Umwuka wera acishamo ijambo ngo rifashe abana baryo. Ndiko bitekereza, ndiko bisengera, mfashe umwanya. Ubushize twize ku nyigisho ishimangira indi twigishije mu cyumweru kindi cyashize, itariki ya 2 z'uku kwezi, impamvu ki abakristo benshi bagorwa no kugira ubuzima bwa Kristo, abo abara abakristo. Umuhanuzi aravuga ati mu kibwiza twabwirije ubushize ati, mu itorero ryose hari amatsinda 3. Hari itsinda ry'abizera nyakuri, ati hari itsinda
ry'abantu bita bizera bishushanya. Iryo tsinda ry'abizera nicyo cya gisubizo cya Petero avuga ati twajya kuri nde ko ari wowe ufite ubugingo buhoraho, ko ari wowe ufite ubugingo buhoraho kuri Kristo umwana w'Imana, musigwa w'Imana. Twajya kuri nde? Nta mahitamo dufite. Wowe mwizera, wowe mwizera. Abishushanya rero ni Bayuda Iskariyoti, batugumamo bakishushanya, bakavanga abandi bakaba abapagani iyo ngiyi iwabo, baza ngaha bagasenga bagashyuha bagira bate, ariko ari abapagani batari bahinduka, batari bakira umwuka wera muri bo, batari bakira Kristo. Haleluya. Ubashushanya ahangaha rero ni Yuda Iskariyoti, akaba batizera nk'uko twabyigishije. Baza bakumva akanya gato bagasohoka bakajya ku matelefoni, bakajya kuri WhatsApp, bakagira bate, bakagaruka bagasohoka inshuro ebyiri eshatu enye, akantu gato bakikubita bakagenda, bazagaruka kugaruka. Abizera rero bumve neza, umuhanuzi yakiriye ubutumwa bwerekana impamvu n'inyungu iz'abizera, impamvu n'inyungu, ngo buri muntu wese abyumve neza cyane, abigira ibyo avuga ati kwizera birimo inyungu nyinshi cyane. Twajya kuri nde? Ikibwiriza umuhanuzi yagurije itariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu 1960, atanga impamvu indwi, impamvu indwi zikomeye iz'abizera ngo dushikame kuri Yesu Kristo, twe kumuvaho. Twajya kuri nde? Ushobora byose kuri Yesu Kristo, umuremyi wa byose, niwe nzira, niwe kuri, niwe bugingo, niwe rembo, niwe wa mbere akaba w'imperuka, niwe mwami w'abami, niwe Uwiteka. Tumushikameho, twe kumuvaho. Reka twumve izo mpamvu indwi umuhanuzi yakiriye wazitugezeho, yuko iyo umuntu adafite impamvu ngo atere intambwe, akomeza atere intambwe, biramugora. Ariko iyo yumvise impamvu ati intego ni iyi ngiyi, intego ni ugushikama ku mwami Yesu Kristo ngo tuzabane nawe iteka, tubone umwuka wera. Umwuka wera dufashe, atubere umugide muri iyi si imeze nka parike, atubere umugide, adufate ukuboko, atuyobore intambwe ku ntambwe. Haleluya. N'inyigisho ngira ngo buri muntu wese atega amatwi yumve izo mpamvu umuhanuzi agiye kutubwira, imwe ku yindi, imwe ku yindi, imwe ku yindi, imwe ku yindi. Ngo tumere nka Petero, twajya kuri nde? Nta mahitamo yandi dufite. Kubizera nta mahitamo. Abatizera abo ngabo n'akazi kabo, n'abishushanya. Haleluya. Ariko inshingano yacu ni ugusengera buri muntu wese wagire ayo mahitamo meza, yakire umwami Yesu Kristo, ajye mu nzira y'ukuri yo kuzabana na Yesu Kristo iteka ryose. Ikibwiriza rero ni twajya kuri nde, si bwa mbere twakibwiriza, ariko tuyoborwa n'umwuka wera. N'ikibwiriza cy'umuntu yakibwiriza inshuro 3 inshuro 4, na umwuka wera tuyobora, ntawe twiyobora. Niyo mizerere yacu, niyo mizerere yacu. Twashya kuri nde, aho tumaze gusoma muri Yohana, tujye kuri izo mpamvu indwi. Ariko mbere yo kujya muri iyo mpamvu indwi, hari ibika nka bitatu. Next. Ibika nka bitatu ngira ngo mvugeho, umuhanuzi yavuzeho. Igika cya 9 ni uwo mutwe w'amagambo, aho nsomye naho umuhanuzi yasomye nawe, aho nsomye naho umuhanuzi yasomye.
aravuga que le Seigneur ajoute ses bénédictions à la lecture de sa parole. Ati Imana iha umugisha ijambo rye yamaze gusoma. Je vais intituler mon sujet ati umutwe w'inyigisho yanjye aki ni ronu mu cyongereza ko yabwije mu cyongereza yabwirije mu cyongereza umuhanuzi avuga to whom would we go ngo twajya kurinde icyo gika cya 9 mwumve ko umuhanuzi avuga hangaha ataratanga izo mpamvu ndwi. Vous savez ati murabizi l'homme n'a pas tellement changé ati umuntu ntabwo ahinduka cyane ko bige cya Adamu na Eva. L'homme n'a pas tellement changé. Il continue pratiquement à errer dans le monde en quête de plaisir, agité, jamais satisfait. Ati umuntu arakomeza kangara ngaha ku isi ashaka ibintu byamunezeza agenda hirya no hino yangara cangaha ariko uwo munezero nyakuri waba kuri Yesu Kristo. Haleluya. N'aboutissait jamais à des bonnes choses. Ariko ntagire ku bintu byiza yifuza ko yifuza shaka umunezero yakira kuri kingi yakifuza ikindi yakira kuri kingi yakifuza ikindi yakira kuri kingi yakifuza ikindi iyo nyota ntishire ibintu by'isi. Il se trouve pratiquement dans le même état qu'il était après avoir quitté Dieu dans le jardin d'Éden et qu'il fut parti pour se débrouiller seul. Ati kuba mu bustani bwa Edeni igihe Adamu na Eva bavuye ku Mana yasabanaga nabo ikabasanga buri kigorobe yasabana nabo bakayivaho bagacumura baragiye barihisha barangara Imana irabahamagara irabahana barakomeza barangara tiyo kamere y'umuntu kwangara ntabwo ushyiraho umutima mu gitereko ngo dutuze ukimuta mu gitereko iyo ufite umwuka wera naho umutima ugeze mu gitereko. Haleluya. Uzi aho uvuye aho ugeze uzi neza ahantu ugana uri kuhatekereza uri kwiteganyiriza aho ugana. Haleluya. Aho ugana aho umuntu bawangara ujya mu nzoga ujya muri za football uze gushimishe abantu bakarwana iyo ngiyo bagira bate kuva mu stade bwa Eden la personne se débrouille depuis lors. Ati umuntu iri jambo rikomeye cyane mu Gifaransa se débrouiller no kwirwanaho no kwirwariza no kumva yuko ibintu byose babikora wenyine. Il trouve que c'est une voie difficile à suivre. Alors que ça gagne comme ça, on dirait qu'il ne se préoccupe pas tellement, pas beaucoup de la fin de sa vie. Voilà comment ntabwo atekereza ku iherezo ry'ubugingo bwe bafata umwanya atekereza ku iherezo. Abona kandi abantu bapfa buri munsi n'abamwegere bagapfa ariko ntatekereza ati aba bantu bagiye hehe papa yagiye hehe mama ari hehe mushiki wanjye nakundaga ari hehe mukuru wanjye nakundaga ari hehe wamfashije ari hehe njyewe se insari uyu munsi najya hehe gutekereza ku iherezo ryacu ubitekerezo biha agaciro ubiharanire. Haleluya. Biha agaciro biharanire. Ati kamere y'umuntu agatekereza kuri radio ino mu gitondo ibintu bitatu kubavuga matangazo abika avuga abantu bapfuye ukanaka yitabye Imana umurambo we urashingurwa usanga hapa mutabara basigaye yitabye Imana yarabiteganyirije ukuntu zitaba Imana yabitekerejeho ukuntu zitaba Imana mu byahishunga igice cya 14 mwandiko wa murongo byahishunga igice cya 14 umurongo wa 13 ngo hahirwa bapfa bapfira mu mwami Yesu Kristo. Hahirwa bapfa bapfira mu mwami Yesu Kristo yuko imirimo yabo
izabaherekeza ijyane nabo, izabaherekeza. Ukitaba rero uri tayari. Hahirwa abapfa bapfira mu mwami Yesu Kristo, yuko imirimo yabo izabaherekeza. Haleluya. Nta kwangara. Et si nous pouvions nous asseoir, faire l'inventaire et nous poser la question de savoir pourquoi nous sommes ici, comment nous sommes venus sur cette terre, et ce qui nous a amenés ici, et ce que sera notre destination éternelle. Ngo yabaye abantu bafatanya akanya gato bagatekereza meditation, bagakora inventaire niki ibintu byose ukabishyira ku mwanya wabyo. Kizi intoki inventaire cya mbere cya kabiri cya gatatu cya kane cya gatanu. Iyo inventaire no gusuzuma buhoro witonze ikintu gishyira ku mwanya wacyo, wishyira ku mwanya wacyo witonze. Kuba Kristo ubu rero ubikora wasenze, wapfukamye ugasenga, wiguhishurira Imana ikintu cyose buhoro witonze. Faire inventaire y'ubuzima bwacu, kwisuzuma, et nous poser la question, tukibaza ikibazo de savoir pourquoi nous sommes ici. Impamvu kigenda aha ngaha, wowe uri aho ngaho, impamvu ki y'ubuzima bwacu aha ngaha kuri iyi si. Turi impanuka. Imana nta mpanuka igira. Imana nta mpanuka igira. Dieu n'a pas d'accident. Byose bigenda kuri gahunda y'Imana. Byose. Impamvu ki twaremwe Imana ikadushyira ngaha kuri iyi si ngo twibaze icyo kibazo. Comment nous sommes venus sur cette terre? Twaje ngaha dute ariko? Twaje ngaha dute? Turi nk'ubu turi ngaha, bamwe baturutse amajyaruguru, abandi hirya no hino, abandi mu bindi bihugu bindi bikikije na Rwanda. Abantu bisa ngaha. Byagenze bite? Ngo abantu babyibazeho. Gahunda y'Imana. Ni gahunda y'Imana. Ikintu cyose ni gahunda y'Imana. Quelle sera notre destination éternelle? Mbese iherezo ryacu ry'iteka urizabirihe? Umuntu yibaza ko icyo kibazo iherezo ryacu, mwene data, mushiki wanjye, pasiteri, umugaragu w'Imana, umukozi w'Imana, iherezo ryanjye ni irihe? Ndariharanira. Ni mu nzira umwami Yesu Kristo ashaka, cyangwa se nataye inzira? Umuntu wese yibaza icyo kibazo igihe cyose. Notre destination éternelle. Meza cyane. Je pense que si nous tous, tunatekereza ngo niba twese nous réfléchissions sérieusement là-dessus, pendant 5 minutes de notre vie, on twafata iminota 5 abantu bakabitekerezaho. Hashira imizinga ugafata iminota 5 ukabitekerezaho, byadufasha. Ariko cyane cyane iherezo ryacu, kwitaba Imana. Umuntu wese azitaba Imana. Itsinda rya nyuma ry'umugeni wa nyuma ku isi uzaba wuzuye umwuka wera, abo ngabo nibo bazazamurwa n'Imana yacu. Haleluya. Abo ngabo bazazamurwa n'Imana yacu. Iryo tsinda rya nyuma. Ariko abandi bose Imana izabahamagara igihe ishakiye. Haleluya. Angara avuga ati nous pourrions tous parler comme Pierre. Ati icyo gihe umuntu abitekereje akajya abitekerezaho, agaha agaciro iherezo ryacu. Twasubiza nka Pierre, nka Petero igihe yashubije. En effet, Pierre avait trouvé en Jésus-Christ quelque chose de spécial. Ati Petero yabonye muri Yesu Kristo ikintu kidasanzwe. Ndaza kubigarukaho mu kanya gato. Ikintu kidasanzwe. Ntabwo yatekereje igihe avuga ati abandi baragiye, mwebwe se. Ntabwo yafashe umwanya ngo atekereze ngo agira ati
bimurimo ako kanya. Twajya kurinde ko ari wowe ufite ubuzima, ko ari wowe ufite ubugingo bwacu, ko ari wowe byose, kuri Kristo umwana w'Imana. Imana zavuga ati tugiye dufata umwanya twese twasubiza nka Petero. En effet, Pierre avait trouvé en Jésus-Christ quelque chose de spécial et que les autres hommes n'ont pas. Nta muntu n'umwe ku isi ufite icyo kintu Kristo yari afite. Imana zira kubivugaho, reka twe kubitindaho. Car tu as la parole de la vie éternelle, ufite ijambo ritanga ubuzima bw'iteka, ritanga ubugingo bw'iteka. Il y avait en Jésus quelque chose que ni l'homme n'a ou n'aura jamais sur la terre. Muri Yesu Kristo hari ikintu nta muntu n'umwe wigeze yagira icyo kintu, cyangwa se mu bihe bizaza muzakigira, nta n'umwe. Et je pense que c'est la même chose aujourd'hui. Ati ni nk'uko bimeze uyu munsi. Un homme, une fois devenu chrétien, et quelque chose qui les rend différents de tous les autres, d'autres classes sociales, c'est que la chose doit entrer en lui. Quand il entre en contact avec Jésus, il y a en lui quelque chose qui change. Il y a quelque chose qui les rend différents, remarquablement différents. Ati natwe kwita abakirisitu, iyo uhuye na Kristo koko ufite impamvu n'intego y'agakiza, baratekereje ejo hazaza hawe utakiri kuri iyi si, urahinduka. Iyo waciye muri ya nzira zose yo kwihana, yo kubatizwa mu izina rya Yesu Kristo, yo kubarirwa ibyaha byawe, yo kwiyeza, ukagera ku gihagararo cy'umuntu utunganiye umwami Yesu Kristo, aguha umwuka we. Yaguha umwuka we rero, twabonye inshuro nyinshi, yaguha uwo mwuka we. Uwo mwuka wera aturusha imbaraga cyane, aradutegeka cyane cyane. Abari imbere muri twe bigasohokera inyuma, ari imitekerereze yacu, abari imitekerereze ishingiye kuri Yesu Kristo, ishingiye ku gakiza, ishingiye ku bisabwa byose, ari amagambo yacu, ari imyifatire yacu, imyitwarire yacu, ibikorwa byacu. Ngomba ngo abantu bavuga ati uriya muntu ntabwo ameze nkatwe, uriya muntu ntabwo ameze nkatwe. Uba warahindutse, warabaye urugingo rw'umwami Yesu Kristo. Haleluya. Uri Uwiteka, uri mu bwami bw'Imana, ukiranga kuri iyi si, uri mu bwami bw'Imana. Abari mu mwuka wera bose bari mu bwami bw'Imana. Urahinduka, abantu bakakubona aho ukora, uciye ari mu isoko, ari mu modoka, muri bisi. Uri imyifatire yawe idasanzwe, uri imyifatire yawe idasanzwe. Nukubise amaso, abadamu bato nk'aba ngaba, amakanzu ageze aha ngaho, abandi bageze aha ngaho, abandi za rupasura, yakubonera ati kuriya mudamu yambaye kuriya. Urigaragaje, ugaragaje iki? Imyizere yawe. Nta n'ikintu uvuze, nta n'ikintu uvuze. Kuna gutanga ingero, mwasohoka muri bisi, abantu bari burese bafite ibibazo, ukabona agasakoshi aho ngaho, ari nka wundi bagapfunyitse, bakoma mashya agasakoshi n'akana kasaka, ati n'agasakoshi kanjye, bakamuha, akakureba, ati aturinde, uti n'umugeni wa Kristo. Tuwishe imyizerere yawe, uti n'umugeni wa Kristo. Aguha agasakoshi k'igidugirize, uti n'umugeni wa Kristo. Udusengera hehe, uti Gisozi. Ati umuntu urabona agasakoshi kanjye gato, karimo 10,000 byanjye, karimo 10,000. Akakureba, ubuzima burahinduka. Umwana uzavuza aha ngaha rero. Reka tujye kuri za mpamvu 7. Maintenant, nous allons parler ici
ni ronu tugiye kuvuga twajya kuri nde. Mwumve ko umuhanzi avuga aki nous pourrions aller ngo twajya kuri nde. Considérons cette raison. Reka dufate impamvu indwi. Cette raison, impamvu indwi izabizera bashingiraho kumva neze ko nta wundi bajyaho. Impamvu indwi, cette raison. La raison pour laquelle nous devons aller à Jésus, impamvu ki twajya kuri Yesu nta wundi. C'est pour recevoir ce que nul autre que lui n'a. Kugira ngo twakire icyo wowe wenyine afite, nta wundi ugifite kuva isi yaremwa kugeza isi yarimbuka zitarimbukira, nta wundi ufite ibyo bintu Yesu afite. Kabizera tubifitemo inyungu ikomeye cyane. Nta wundi kuva isi yaremwa ufite ibyo bintu Yesu afite ngo abidusangize, abiduhe. C'est pour recevoir ce que nul autre que lui n'a point. C'est quelque chose qui nous donnera de l'enthousiasme. Ati ngicyo kintu cyaduha ngo dushagaruke tugire tuti yo mbega umugisha. Abantu batazi nani nka zahabu babona utwo tubuye utw'umuhondo, uducanga duto utw'umuhondo bakatureka, ariko umuntu uzagaciro ka zahabu arakabona utwo ducanga duto utw'umuhondo akadufata akadupimisha, basanze ari zahabu y'ukuri aravuga ati yo ati mbega umugisha. Ariko abandi bane nk'abana bato barabikinisha. Natwe rero dufite ikiruta zahabu. Haleluya. Ikiruta zahabu. Iyo zahabu wumva muri wowe urishimye ute, ariko ni ibintu by'isi. Uzagura amazu 5 uzayasiga, ntabwo azaguha umunezero. Ikiruta zahabu, de l'enthousiasme. Twumve izo mpamvu indwi, igika cya 13. Muri iyo mpamvu ya mbere, impamvu ya mbere rero niho mwanzo ugiye kuyivuga muri igika cya 13. Impamvu ya mbere, Yesu niwe nzira. Yesu niwe nzira. Udaciye kuri Yesu ntabwo Imana ireba ubwinshi bw'abantu. N'igihe cya Nowa itangiriro 6 igice cya 6 kugera ku gice cya 7. Nowa ntabwo Imana ireba ubwinshi bw'abantu. Imana ireba ijambo ryayo, ireba gahunda yayo n'ijambo ryayo, ntabwo ireba ubwinshi bw'abantu. Ntabwo bavuga uti iri dini rifite abantu imiliyoni barisenga, uti kare. Hari amadini menshi cyane, Ubushinwa, mu Buhindi, no mu Buyapani, Indonesia n'ibyo bihugu bindi atizera iri jambo ry'Imana. Ariko ubwo bwinshi bw'abantu ntacyo bw'Imana, ntacyo bw'Imana. Ntacyo bw'Imana. La première chose à laquelle nous pensons, ati kintu cyambere abantu batekerezaho, comme nous quitterons ce monde, nous sommes sûrs. Utuzaba kuri iyi si, umuntu wese arabizi neza. Nta muntu utabizi. Nta muntu utabizi ko azaba kuri iyi si. Comme nous quitterons ce monde, ubuzaba hano kuri iyi si, nous sommes sûrs. Utarabizi neza. C'est que nous n'aimerions pas prendre la mauvaise direction. Ntabwo dushaka ngo dufate inzira mbi izatuyobya. Nous aimerions aller au ciel en quittant ce monde. Ngo twifuza kujya mu ijuru igihe tuzabanga kuri iyi si. Haleluya. Twifuza kuzajya mu ijuru igihe tuzabanga kuri iyi si, ngo tugubwe neza igihe cyose hamwe n'Umwami wacu Yesu Kristo.
chaque personne aimerait faire cela. Ati buri muntu wese yagombye kuba rwose mbese intego ye akabikora akabiharanira. Et il n'y a qu'un seul ciel. Hari ijuru rimwe. Il n'y a qu'un seul roi des rois. Hari umwami w'abami umwe, ni Yesu Kristo. Haleluya, ni Yesu Kristo. Il n'y a qu'un seul ciel. Ariko bisubira mu muhanuzi. Et il n'y a qu'un seul chemin qui mène à ce ciel-là. Ati hari inzira imwe iganisha kuri iryo juru. Hari inzira imwe, nta nzira ebyiri, nta nzira eshatu, ni inzira imwe iganisha kuri iryo juru. Il n'y a qu'un seul chemin qui mène à ce ciel-là, là. Et Jésus a dit, je suis ce chemin-là. Muri Yohana 14 umurongo wa 6. Yohana 14 umurongo wa 6. Ni njyewe iyo nzira. Haleluya. Ni njyewe iyo nzira. Il est le chemin. Tuza gutendanga akanya gatoya. Ni njyewe iyo nzira. Yohana 14 umurongo wa 6. Kugira inyota yo gushaka Imana buri muntu wese arayigira. Ari n'abapagani, ari n'amadini, natwe twese mugira iyo nyota yo gushaka Imana. Muri Zaburi 42 umurongo wa 2, Dawidi aravuga. Zaburi 42 umurongo wa 2, Dawidi aravuga ati nkuko imparakaza igira inyota yo gushaka umugezi mwinywe, niko nanjye Mana mfite inyota yawe. Haleluya. Ikibwiriza cy'umuhanuzi, inyota. Kugira inyota y'Imana, agaragaza ko umuntu wese agira inyota y'Imana. Niyo mpamvu baterekera, baraguza, bacunisha ngo zireze, bakabaga udukoko, bagira ego. Bagira hane kumbidi bihugo bindi, ababigiyemo barahara ngaha ko mu Buhindi, ugasanga umuntu abumba akantu yabumbye, akakita Imana ye, agashaka amabuye akashyiraho, gitondo kari kakapfukamira, aho agiye mu kazi akaba afite kandi akantu yabumbye, akabumbano. Iki kibindi kiri ahangaha ukakita Imana yawe. Impamvu niki? Impamvu ko umuntu akeneye izo mbaraga zirengize, izo mbaraga ngo zimufashe mu buzima bwacu. Yengene kamere ya muntu, inyota. Aho dutandukanira rero twese nanga ni inzira yatugeza mu ijuru. Umuntu akabyuka uyu munsi agashinga idini, haleluya haleluya, abantu bakaza bakamuzuraho. Ufite mbese garanti yihe ko umuntu ari mu nzira y'ukuri? Ubashinze amadini bose kuva isi yabaho, na n'uyu munsi bakiyashinga, ninde wapfuye ngo azuke babwira abandi dore uko napfuye, reba imisumari biki, none ndi muzima ngo amara iminsi 40 ngakora igisi, ngo azukane n'abantu kuva kuri Adamu na Eva bakiranzwe isezerano rya kera, azamukane mu ijuru. Haleluya. Ninde wapfuye ngo azuke abwire abizera bati nimunkurikire, nari mukuri, nari pastor wanyu, nari bishop wanyu, nari musenyeri wanyu, nari kardinali wanyu, mungirire icyizere kuko dore ndazutse. Ninde? Muri amadini n'abandi bose bashize amadini n'abandi bandi bafite za miliyoni z'abantu, ninde? Ntawe. Avuga ati Yesu Kristo ni budasanzwe, yarateganyijwe muri Yesaya 9:5, umuhungu azatuvukira tugitangaza, azitwa Uwiteka, azitwa Uwiteka. Bivuze iki? Azitwa Uwiteka. Uwo ni umubiri udasanzwe Imana izavuga, umubiri uje mu nda ya Mariya. Igihe nikigera sose mu mazi Imana ize imuzemo.
Yesu abwira abana ati, bambaje bati watureka data, ati mnanye namwe imyaka ntimuzi data, tuwambonye abonye data. Data ni umwuka ari muri nje, data ni umwuka ari muri nje, bagushakisha data wundi. Haleluya. Iyo nzira rero, iyo utagiye mu nzira ya Yesu Kristo avuga ati ngewe nzira, aretse kuba inzira muri Yohana 14:6, niwe rembo ry'intama. Niwe rembo ry'intama muri Yohana 10:7. Niwe rembo. Mu gika cya 36 ahangaha, agafata amataratara yanjye, mwumve iyo nzira. Ngo ni umugide wacu, niwe udufata ukuboko, ngo atwereke ahantu muratera intambwe ya kabiri, ya gatatu, akomeza atyo. Mwumve iki gika, iga gusa kimwe musoma ahangaha, igika cya 36. Mwumve iyi si kudafite Yesu Kristo nta kuntu wabona agakiza, nani gutanga umwuka wera. Ariko mwumva ahangaha, il est le guide auquel Dieu a pourvu. Yesu Kristo we mwuka wera uyu munsi, we umugide, umuyobozi twahawe n'Imana. Nous traversons une région sauvage. Yesi ni région sauvage, ni nka parike, harimo inyamaswa n'ibintu byinshi cyane. Izo nyamaswa ni iki? N'amadayimoni. Amadayimoni adushuka, aturusha amayere, urumva? Nta kuntu twakwishoboza. Nous traversons une région sauvage. Nous sommes en route vers quelque part. Haleluya. Turi mu rugendo ngo tugana ahantu. Turi mu rugendo tugana ahantu. Et nous ne pouvons pas nous débrouiller sans ce guide. Nta kuntu twakwirwanaho ntawo mugide uri hamwe natwe. Yewe nagiye muri parike, mbere yo kugenda baragusomera ugasinya, ukurikiza amabwiriza y'umugide. Ikikubaho udakurikira amabwiriza n'akazi kawe. Ababizi byose ahantu hari izo nyamaswa, intare, ingagi, ibiki, amasaha yazo, urumva? Ikindi kubera inshuro nyinshi yagiyeyo, amaso yazo abazi ati uyu nguyu nta kibazo cye, akunda kuzanga. Ariko uriya wundi ntabwo tumuzi, Nous ne pouvons pas nous débrouiller seuls. Nta kuntu twakwirwanaho twenyine. Que personne n'ose pas essayer de substituer un autre guide. He kugira umuntu utekereza wasimbura Yesu Kristo amusimbuze undi mugide wundi. Haleluya. Amusimbuze undi muyobozi wundi. Unuko afite amadoktora ngahe muri theology, afite doktora ngahe muri theology, afite doktora ngahe muri theology. Nubwo wagira akabati kuzuye ayo madiplome, akabati kugifungura, kugira undi muntu wundi wasimbura Yesu Kristo. Si vous le faites, niba rwose ubikoze, celui-là vous sortira des rangs. Uwo muntu azawukura mu nzira ijya mu ijuru, azawukura muri iyo nzira akujyane kure. Uwo muntu uzasanga uwo ari we wese. Niyo mpamvu natwe ahangaha umuhanuzi aravuga ati musubiremo ibibwiriza byanjye, tugamije ikintu kimwe, ngo tuzamuke twese nanjye ndimo tugere ku gihagararo cya Kristo, ngo twakire umwuka wera. Twitaze twasenze mu ijambo ry'Imana, nituzamure twese nanjye ndimo mu bwami bw'Imana. Si vous le faites, celui-là vous sortira des rangs. Ubaye bikoze ugashaka undi muntu wundi, Yesu Kristo avuga ngewe nzira, nawe ushaka undi wundi, uzakwerekana inzira ye. Shauri yako ni iki? N'akazi kawe, n'amahitamo yawe azakurimbura.
Ce guide-ci, uyu muyobozi wacu Yesu Kristo, il connaît le vrai chemin. Niwe uzi inzira y'ukuri. Il connaît chaque pouce de chemin. Azi buri intambwe yose y'inzira. Il connaît chaque pensée de votre cœur. Azi icyo utekereza cyose. Il connaît tout le monde ici présent. Twese aratuzi aha ngaha. Ya matsinda atatu abatizera baturimo aha ngaha barakumva ibintu avuga ati mbega ibikabyo. Mbega ibikabyo. Afite uburenganzira yakwita ibikabyo. Njye inshingano yanjye ni ukumusangira ku Mana. Haleluya. Uwishushanya akavuga ati ariko ibintu ni byiza ariko akakiraho ariko. Uwizera avuga ati haleluya. Akumva ari ibyo koko. Ko y'amatsinda atatu. Ubu rero turi mu itsinda ry'abizera. Il connaît tout le monde ici présent. Twakwishushanya ku Mana. Izi abantu bose. Il sait qui vous êtes. Azi icyo uri cyo. Est-ce que vous avez fait n'icyo wakoze? Et il connaît tout à votre sujet. Azi ibintu byose by'ubuzima bwawe. Il est le guide de Dieu. C'est le Saint-Esprit. Et niwe mu guide avuye ku Mana n'Umwuka Wera. Haleluya. Iyo nzira rero yo abantu batandukanira. Naho twese abantu batandukanira. Iyo ni impamvu ya mbere ko Yesu Kristo yavuze njyewe nzira. Njyewe rembo. Iyo ni impamvu ya mbere. Igiga cya 13 nagiye natinzeho 14. L'homme ne perd pas sa vie du fait d'être pécheur. Ati umuntu ntabwo atakaza ubugingo bwe yuko mbese umuntu akora ibyaha. Oya. Il perd sa vie parce qu'il refuse d'accepter sa vie et sa vie est en Jésus-Christ. Atakaza ubugingo bwe yuko yanze kwakira Kristo, yanze kwakira Yesu Kristo. Ntabwo atakaza ubugingo bwe yuko afite ibyaha byinshi. Oya, atakaza ubugingo bwe yuko yanze kwakira Yesu Kristo ngo amubere Imana nzima, amubere umugide, amubere mbese iyo nzira, amufata ukuboko. Car il est l'unique à avoir la vie éternelle. Yesu Kristo niwe ufite mbese ubugingo bw'iteka. Murongo muri Yohana 14:6 ati ni njyewe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ni njyewe nzira n'ukuri n'ubugingo. Utanga ubugingo, utanga Umwuka Wera nk'uko tubisoma muri Yohana igice cya mbere murongo wa 33. Yohana igice cya mbere murongo wa 33. Ni Yesu Kristo ubatirisha Umwuka Wera. Ni Yesu Kristo ubatirisha Umwuka Wera. Yohana umubatiza nawe arabivuga muri Matayo 3:11. Ati ngenda batirisha umubatizo wo kwihana. Ati hanyuma ngiye kuza ntatwaza inkweto ze, we azabatirisha umubatizo w'Umwuka Wera n'umuriro. Umuriro utwika ibyaha. Igika cya 15 tugire vuba. Mais l'église, quelque bonne soit-elle, n'est pas le chemin. Idini iryari ryo ryose n'itorero ngiri iryari ryo ryose ntabwo ariyo nzira. Ndabwira impamvu kituzanga kugira ngo twubahirize wa murongo dusoma muri Matayo 18:20 ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe mu izina ryanjye bandi hagati yabo. Ikindi iyigisho kadufasha twese. Iyigisho ntabwo ari yanjye, ntabwo ari umuhanuzi, ni Umwuka Wera. Umuhanuzi arayakira nuko arayiduha ku mabandi, iba ku mabandi bayishyira intuza nane mu dutabo nk'utu ngo tuyumvire hamwe. Donc idini cyangwa itorero ntabwo ariyo nzira. Niyo tuje hanga twese n'umuntu ku giti cye kwashaka umwami Yesu Kristo agira ku rwego rwo kwakira Umwuka Wera. Umuntu ku giti cye, umuntu ku giti cye. Haleluya. Umuntu ku giti cye.
il est l'unique chemin. Ntabwo wazavuga ngo catéchisme ngo de credo ngo de règle ngo de notre église, ibyo ntacyo bivuze. Nta n'ahantu wabisanga ahangaha mu ijambo ry'Imana. Nta n'ahantu wabisanga ahangaha. Umuhanzi akavuga ati êtes-vous chrétien? Abantu bagasubiza ngo je suis méthodiste. Uri méthodiste nyine. Êtes-vous chrétien? Je suis catholique. Je suis catholique pour que Genèse. Je suis baptiste. Je suis presbytérien. Je suis pentecôtiste. Kuno pentecote, kuno baptiste, kuno catholique. Uvugishije ukuri koko? Uvugishije ukuri? Umukristo, umuntu ufite Kristo muri we. Umuntu ufite Kristo n'indi ubwo n'umwuka wera. Bavugishije ukuri? Ntabwo ari abakristo. Aba pentecote n'abavendisi amusi wa karindwi n'abaki bavugishije ukuri. Bavugishije ukuri. Mwumva ngaha ku murongo wa 16. C'est la vérité. Vous ne pouvez pas être chrétien avant d'avoir reçu Christ en vous. Nako nuwaba umukristo utarakira Kristo muri wowe ngo umere nka Paulo ubagaratiye igice cya 2 murongo wa 20 ati njyewe ukiriho ni Kristo uri muri njye. Abagaratiye igice cya 2 murongo wa 20. Umwana se byashimangira ngaho ati nako nakwita umukristo afite Kristo muri wowe udafite umwuka wera muri wowe. Unashidanganya, ulishuka, ulibeshya. Et si vous mourrez dans vos péchés, Imana igusaruye kiri mu byaha byawe, vous irez à une habitation pire que celle que vous avez maintenant. Abantu benshi bafite ibibazo bya corona n'ibindi bindi, Imana igusaruye ngo uzajya ahantu habi ateye ubwoba kurusha ahantu uri bungubu. Mais si vous mourrez en Christ, vous serez avec Christ éternellement. Ariko upfuye upfire ukapfira muri Kristo uzabana na iteka ryose. Haleluya. Uzabana na Kristo iteka ryose yuko waciye mu nzira ye. Ngiyo impamvu ya mbere yuko niwe nzira, niwe uzi nzira yo kujya mu ijuru. Nta muntu bageze mu ijuru yavuye mu ijuru muri gahunda yo kudukiza ibyaha kandi ngo aducungure. Haleluya. Niwe uzi nzira wenyine. Niwe wazutse amara iminsi 40 azamuka mu ijuru tuzagaruka amafate. Atari ku ngubu ntago zabasiga nk'imfubyi. Zabohereza umwuka wera. Zabohereza umwuka wera. Ntago muri imfubyi. Des orphelins. Haleluya. Twumve ku mpamvu ya kabiri. Impamvu ya kabiri iri muri wa murongo wa Yohana 14:6. Yesu niwe ukuri. Yesu niwe ukuri. Niwe ukuri. Ukuri. Deuxièmement, icya kabiri, il est la vérité. Il est la vérité. Nta wundi ukuri niwe. Umuhanzi aravuga ati je suis allé dans des églises hari amadini yagiyemo, j'ai entendu déjà dire nous avons la vérité, nos credos c'est la vérité, notre croyance c'est la vérité. Ati ahantu hose mu idini bavuye ko bafite ukuri hose ana amadini atizera Yesu Kristo. Iyo musabwa bati iwacangaha ati nahandi hari ukuri nitwekwe. Ati abandi bose baraguye. Ati barashize. Buri dini cyose ribaye baryo cyonyine rifite ukuri. Nabye icyo manzo avuga Jésus est cette vérité authentique. Ati Yesu n'ukuri nyakuri. Nta kundi kuri guhari. Haleluya. Yesu n'ukuri nyakuri. Vérité authentique. La vérité issue du ciel. Ukuri kuvuye mu ijuru. Ntabwo kuvuye ku muntu. N'ukuri kuvuye mu ijuru. La vérité éternelle. Ukuri kwiteka. Haleluya. Ni ukuri kwiteka.
il est l'unique chemin ati niyo nzira y'ukuri. Il n'y a qu'un seul chemin qui peut nous sauver. Agarutse kuri ya ngingo ya mbere, ya mpamvu ya mbere ati hari inzira gusa imwe yadukiza. Et ce chemin c'est Jésus-Christ. Ati iyo nzira ni Yesu Kristo. On n'en a pas d'autre sur la terre. Nta zindi zindi zihari. Il est le chemin qui mène à Dieu. Il est le chemin qui mène à la vie éternelle. Il est l'unique chemin. Ati niwe nzira yaduhesha ubugingo yatuma tujya mu ijuru ngo tubane nawe. Nta yindi nzira yindi. Ukuri nuko nguko nta kundi kuri. Nta kundi kuri. Alléluia. Il est la vérité du salut. Niwe nzira y'agakiza. Tuvuga agakiza abantu bose bavuga agakiza ni kariko kwakira umwuka wera ngo mu bambwe Imana ukiranga kuri isi. Turakira umwuka wera uracyari mu nzira ya kwakira agakiza. Il est la vérité du salut. Il est la vérité du plan de Dieu. La vérité du plan de Dieu. Niwe ukuri kwa gahunda y'Imana. Niwe ukuri kwa gahunda y'Imana. C'est Jésus-Christ. C'est Jésus-Christ. Yesu wenyine. La vraie vérité. Ni ukuri nyakuri. Nta kundi kundi buhari. Nta gushakira hirya no hino. Twebwe abizera rero reka dushikama aho hantu. Yuko niwe nzira, niwe ukuri tuhashikame. Nta gushukwa n'imyuka ituruka hirya no hino. Nta gushukwa. Troisièmement, impamvu ya gatatu, Yesu niwe mucyo. Uko tubisoma muri Yohana 8 igice cya 12 biranditse neza cyane. Yesu ubwo nyine avuga ati ngiye mucyo w'isi, abazankurikira nta n'umwe uzayoba. Troisièmement, il est la lumière, l'unique lumière. Niwe mucyo abantu bacamo ngo be kuyoba. Alléluia. Jésus est la véritable lumière. Yesu ni umucyo w'ukuri. Il est la lumière qui vient dans le monde afin que nous ne marchions pas dans les ténèbres. Niwe mucyo w'isi ngo abantu be kugenda mu mwijima, mais que nous marchions dans la lumière. Tugende mu mucyo. Il est cette lumière éternelle. Niwo mucyo uzahoraho. Gatushakisha aho ngaho muri Yohana igice cya 8. Yohana igice cya 8. Yesu wenyine avuga. Umutware avuga ati Yesu ni umucyo w'isi. Yesu yongera kubabwira ati ninjye mucyo w'isi, unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato, ahubwo azaba afite umucyo ni kubugingo. Azaba afite umucyo ni kubugingo bwe. Uyu ni Yesu Kristo wenyine kiranga ku isi ngamagambo ye. Ati ngiye mucyo w'isi, nta wundi mucyo wundi. Haleluya. Nta wundi mucyo wundi. Impamvu ya gatatu niwe mucyo. Haleluya. Igika cya 30 turacyabwa kuri uwo mucyo. Abantu bavuga ati hanze hari izuba. Le soleil, c'est l'unique vraie lumière à laquelle nous devons marcher. Mais c'est la lumière de la terre, la lumière artificielle. Uyu mucyo ni ijambo tubisoma mu itangiriro igice cya mbere kuva ku murongo wa 3. Imana itandukanya umwijima n'umucyo kwa bantu barebe iki ibintu by'isi tubitandukanye. Dore nko muri 5 n'igice bibigera 12 n'igice akijima karaza gakeya samoya umwijimuze n'ibintu by'isi. Ariko Yesu Kristo ni umucyo w'iteka, ubugingo bwacu, nawe irizuba ni by'isi, ibintu bifatika by'isi, des lumières artificielles qui brillent pour que les gens voient les choses de ce monde. Nous avons Christ, il est la lumière éternelle, et nous marchons à lui car il est la lumière, il est le chemin, il est la vérité. Ni umucyo, ni inzira,
ni ukuri. Vous savez, mbese murabizi, de mauvaises choses se déplacent la nuit. Ati ibintu bibi iyo hari umwijima bigenda nijoro. Uwo mwijima hari umwanzi satani, amadayimoni n'ibiki byose, akasumanga les serpents et toutes sortes d'insectes. Ils volent la nuit parce qu'ils sont mauvais. Mais quand le soleil brille ou quand la lampe s'allume, ils se réfugient très rapidement dans des endroits obscurs. Pourquoi? Parce qu'ils sont dans des ténèbres, ils ne veulent pas la lumière. Ce que font le monde d'aujourd'hui, ils ne veulent pas la véritable et authentique lumière de l'évangile. La vraie lumière de Dieu révèle les œuvres de l'homme. Ati murebe, iyo ujimije amatara nka nijoro ukagira ukasi itarasha nk'isaha imwe ubona udusimba twinshi n'utundi twose. Iyo wakije itara turarukanga twose, turarukanga. Dutinya iki? Uwo mucyo w'itara. Manzo ati ni kimwe natwe abantu batinya umucyo wa Yesu Kristo ngo ugenderemo, noneho bwakwira koko amadayimoni akaza. Ayabajura ukuntu bapanga, abantu bamwe ibintu byose iby'urumogi, ari abasambanyi, ari abaki, n'injoro byose babikora n'iki, za boîte de nuit n'ibindi. Ni Covid 19 ngo ibintu bisa nkaho mbese yashyizeho na musitari bikorwa mu mwijima. Niyo mpamvu y'ijambo rishe ry'ukuri nkiringi utari umwana w'Imana agate biramukubita rikamugonga, akibuka za gahunda ze iz'ubujura bwa nijoro, ukuntu atega abantu, ukuntu agenda agatobora amazu y'abantu, akabati ibintu ntabwo nabishobora, njye mfite ubuzima bwanjye. Ntabwo yabishobora koko. Ibyo bintu byose bigenda mu mwijima. Mwijima. Abana mu mwijima. Amadayimoni ari ibiki byose. Ati n'isi yo munsi, c'est ce que fait le monde d'aujourd'hui. Ati n'isi nuko imeze. Il ne veut pas la véritable authentique lumière de l'évangile. Ntabwo bashaka ubutumwa nk'ubu dusoma bushyigikiwe n'inkingi y'umuriro. N'inkingi y'umuriro. Haleluya. Bushyigikiwe n'inkingi y'umuriro. Afite ati nakora ibyanjye. Ati mfite idini ryanjye. Ati ni idini rya papa rya mama. Y'abakuru banjye barumuna banjye. Okay. Icyo wakora gusura musengera nta kindi. Vous avez besoin de la lumière. Et la lumière, c'est Christ. C'est lui qui peut vous donner la lumière. Nta wundi watanga uwo mucyo. Ni Kristo wenyine. Ni Kristo wenyine watangiye uwo mucyo. Igice 33. Il est la lumière de Dieu, niwo mucyo w'Imana. Et c'est lui qui nous donne le Saint-Esprit. Niwe uduha umwuka wera. Ni Kristo uduha umwuka wera, c'est lui qui nous donne le Saint-Esprit. Et lorsque nous vivons en sa présence, cela nous fait agir différemment. Iyo twakiye umwuka wera, ubuzima bwacu bwose burahinduka. Ibikorwa byacu, amagambo yacu, imyifatire yacu, dukunda uwo mucyo, tugakunda ukuri, tugakunda umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Byasekera hanga kuri isi baramubajije bati n'abafarisayo bati watubwira amategeko mbese bitayandi. Aho kanyara babwira ati biri muri Mateo 22 kuva ku murongo wa 37 ati teko rya mbere kundisha Imana yawe umutima wawe wose, irya kabiri kuri mugenzi wawe kuko wikunda. Ati andi mategeko yandi yose ashamikiye aho ngaho. Ukundisha Imana umutima wawe wose, ukunda mugenzi wawe kuko wikunda. Andi mategeko yose ashamikiye aho ngaho. Mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice 13 cyose ikivuga ku rukundo rwose ari ikintu cy'ingenzi, igihebuje byose kuba ingenzi. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice 13. Haleluya.
nous sommes des enfants de la lumière. Nous y vivons. Et vous vous y baignez. C'est baigner. Vous vous y baignez. Nous sommes des enfants de la lumière. Nous marchons dans la lumière. Impamvu ya kane, quatrièmement, de gusoma. Impamvu ya kane. J'aimerais dire qu'il est l'unique fondement éternel. Ati Yesu Kristo, mbeleza, niwe fondation ihoraho. Niwe fondation y'ubugingo bwacu ihoraho. Il est l'unique fondement éternel. Christ est l'unique fondement éternel. Ati hari abantu bashaka ibintu bashyira mu buzima bwabo bagashyiramo imbaraga cyane. Anga nibika byinshi, bamwe bagashaka imitungo. Bashaka imitungo. Imitungo. Mpemuke ndamuke. Ushaka imitungo. Imana igusaruye. Urabisiga byose. Hari amazu, hari amamodoka meza, hari ibyo washatse byose, hari mbese abagore bangahe byose urabisiga. Byose urabisiga. Waje bagushyira muri kaberso kagatanda keza, none yibusha muri berso nini, le cercueil, ni sanduku nini bashyiramo abantu bapfuye bakakubyara. Nta n'akazu utwara. Wagira amakositimu angahe, wana gusa bakwambikana n'ikositimu imwe cyangwa se wenda ebyiri, uzabisiga byose. La popularité icyamamare, kuba icyamamare. Abantu bavuge neza, cyameze nk'ameze eko. Icyubahiro ni cy'Umwami Yesu Kristo. Icyubahiro ni cy'Umwami Yesu Kristo. Twicishe bugufi twese. Twicishe bugufi twese. Icyubahiro ni iki? Ntawe agisangiye nawe ku isi. Icyubahiro. Ibindi bintu byinshi bya vedette de cinéma. Abantu ba vedette de cinéma. Mbese birangirira bya cinema n'ibindi bivuga muri za radio na hose. Haleluya. Niwe fondation ihoraho y'ubugingo bwacu, nta yindi. Niwe fondation ihoraho. Niyo mpamvu rero umwanya wa mbere nk'uko byanditswe muri Matayo 6:33. Matayo 6:33 ngo dushake ubwami bw'Imana n'ubukiranutsi bwabwo, ibindi byose ni nyongera. Abanyambere Yesu Kristo abanyambere muri gahunda zacu zose, kandi ukabyerekana batari kwishushanya, bikuvuye mu ntango y'umutima. Dushaka ubwami bw'Imana, ubwami n'Umwuka Wera n'ubukiranutsi bwabwo, ibindi byose ni nyongera. Ibintu bidutunga, aho umuntu acumbika, ni nyongera. Haleluya. Iyo ni impamvu ya kane. Impamvu ya gatanu, mwumve impamvu ya gatanu. Cinquièmement, icya gatanu, il est l'unique bonheur éternel, l'unique joie éternelle, l'unique paix éternelle. Yesu Kristo ni umunezero uzahoraho. Ni umunezero wenyine uzahoraho. Niwe munezero uzahoraho. Niwe mahoro azahoraho. Nta wundi utanga amahoro. Nta wundi utanga amahoro. Yesu Kristo utanga umunezero nyakuri. Mu Gifaransa hari amagambo abiri akoresha mu Kinyarwanda wenda byagorana. Il y a le plaisir et le bonheur. Pleasure and happiness. Kubitandukanye mu Kinyarwanda, le plaisir ni ibinezeza mbese nani y'umubiri. Ibinezeza umubiri. Abanywa imiti bakanywa itabi, abanywa inzoga ngo ibirahuri bakabibasya. Ariko ni iby'umubiri. Ariko happiness, le bonheur, icya kintu gifata imbere ku bugingo bwawe, kikakunezeza,
ukumva uranezerewe koko, ukuba ufashe igitabo cy'indirimbo utangiye kuririmba urimbira umwami wacu Yesu Kristo, ukumva urapfukamye utangiye kumusenga, nguwo umunezero, naho ibindi bindi rero ni iby'imibiri yacu, ni plaisir, ni gushimisha gusa imibiri yacu nta kindi, ndetse ibyinshi akaba ari n'ibyaha cyangwa se bituma abantu bakora ibyaha, inzira z'ibyaha. Il est l'unique bonheur éternel, il est l'unique paix éternelle, niwe mahoro, il est l'unique paix et l'unique bonheur. Mais une fois qu'un homme trouve la joie qu'il y a de savoir que ses péchés sont pardonnés et que sa vie est changée en Dieu par Christ, scellé par le Saint-Esprit, voici le vrai bonheur. Atariko iyo umuntu yumvise yuko ibyaha bye yasabye imbabazi akazihabwa, akakira Yesu Kristo, agahabwa uwo mugisha wo kwakira Yesu Kristo, scellé par le Saint-Esprit, scellé, umwuka wera akamushyiraho kashe, scellé akamushyiraho kashe, akaba ikimenyetso cyo gucungurwa nk'uko tubisoma mu Efeso 4:30, agashyiraho ikimenyetso cy'agakiza. Icyo kimenyetso ni umwuka wera, akabaye umwana w'Imana nk'uko tubisoma mu Baroma 8:14, akakira icyo kimenyetso cy'umwuka wera, scellé. Neke n'abantu bandika nk'akantu ufite ahangaha bakarangiza kutaho kashe, mu bintu birarangiye, Imana irarangiye, ubonye agakiza k'iteka, ubaye umukobwa wayo, ubaye umuhungu wayo, scellé du Saint-Esprit, mu munezero, ukagira umunezero w'agakiza, umunezero kubuza ibintu byose, aho uvuye, aho ugeze, aho ugana uhazi neza, ugashyira mu gaciro. Ureba abantu kumva ari kwivuruguta muri Babuloni. Babyloni niki ni imvange ya gipagani n'amadini, muri Babuloni akavuyo karaho ngaho, kabyinira Imana ngaho kumanywa, bwakwiruka kandi ukabyinira umwa Satani muri boîte de nuit, mu tubyiniro byose ukabivanga. Iyo Babuloni ibintu byose ni imvange mbi cyane y'umwa Satani muri Eden de Satan, Eden, no kweza abantu ko basenga Imana, basenga Satani, bakava mu madini bakagera bagafata inzoka bakanywa bagasinda bakagira bati bakora ibyaha, ejo bakagaruka bagira bati kumenya yuko umuntu avuye muri ibyo bintu rero, kwasohotse koko ugasohoka ugana i Kanaani yacu n'umwuka wera, ukagera i Kanaani mu mwuka wera, ufite icyo gihamya muri wowe, mbega umugisha, mbega umunezero w'agakiza. Yes, ni ukuri. Reka dukomeze. Yesu niwe fondation horaho, Yesu niwe munezero, niwe amahoro ahoraho, n'umunezero uhoraho. Yega cya 40 nicyo tumaze gusoma. Yega cya 40 tumve. Dans cette vie, muri ubuzima, juste dans cette seule vie, ati muri ubuzima bumwe, vous n'avez ni la satisfaction et ni le bonheur, et à moins d'être ancré en Christ. Abantu bagira umunezero kuko nabinjiye muri Kristo, nabakiriye Kristo. Abandi bandi umuntu anywa inzoga nandi ugasinda ukagira ute ugahura n'impanuka keje mu gitondo uricuza ukongera ko ukabisubiramo, ukataha wasinze ukayamahane mu rugo, ibyo kurwana ngaho ibiki, amafaranga apfushije ubusa,
bikongera ubuzima bwawe bwose bakaba bushingiye aho ngaho, nta munezero ugira. Impamvu ya gatandatu, reka tuyumve. La sixième raison, il est l'unique réalisation durable. Il est l'unique réalisation durable. Kinyarwanda twabishe ngo ni Yesu niwe gikorwa cy'iteka kizahoraho, kizaramba iteka. Montrez-moi un endroit, unyereka ahantu ahariho hose, une place où vous pouvez aller, ou quelque chose que vous pouvez faire, ou quelque chose que vous pouvez réaliser. Unyereka ikintu cyose wakora ahantu mbese wanyereka qui va rester éternellement. Niba kubaka inzu ikomeye nk'urusengero rwacu ubu rufite fondasiyo ikomeye cyane, ariko azashira imyaka ingahe biveho bisaze. Il n'y a rien qui est éternel en dehors de Jésus-Christ. Nta kintu cyabaho iteka hanze ya Yesu Kristo. Ushaka kuba nawe n'uwiteka, akira Yesu Kristo uzabane nawe iteka. N'uwiteka ube mbese urugingo rwe, ube mbese urugingo rwe. Dites-moi si vous pouvez bâtir une maison qui durera éternellement. Ati mbwira niba wakubaka inzu uzabaho iteka. Bibaho. Dites-moi si vous pouvez faire une popularité qui soit éternelle. Ngo wamamare ngo bizabaho iteka. Reka. N'igihe gito bikibagirana. Dites-moi si vous pouvez acquérir assez de richesses qui soient éternelles. Aho mbwira ukuntu wakwakira, ukuntu wabona imitungo izabaho iteka. Bibaho. La réalisation éternelle est en Jésus-Christ. Igikorwa kizabaho iteka ni muri Yesu Kristo. Reka twishore muri Yesu Kristo, dushore icyo dufite cyose muri Yesu Kristo. Haleluya. Et si jamais vous avez fait beaucoup de réalisations dans votre vie, si vous n'avez jamais réalisé la chose éternelle, tant que vous n'avez pas trouvé Jésus-Christ et que vous ne l'avez pas reçu dans votre cœur, il est la réalisation éternelle. Nubwo wagira ibintu bikorwa byinshi cyane bakoze muri ubu rwose muri iyi si, ibyo bakora byose udafite Yesu Kristo, aricyo gikorwa cy'iteka, utakaje ubuzima bwawe. Utakaje ubuzima bwawe. Uduha ubugingo Yesu Kristo. Impamvu ya karindwi ariyo ya nyuma tuyumve. Septièmement, impamvu ya karindwi. Enfin, il est l'unique enlèvement, il est l'unique par lequel vous pouviez être enlevé. Ati niwe wenyine watuzamura, niwe nzira yo kuzamura umuntu abane nawe, niwe nzira, niwe watuzamura. C'est l'unique enlèvement qu'il y a, c'est en Jésus-Christ. Ni muri Yesu Kristo niho honyine abantu bazamuka ngo bazabane nawe iteka. Haleluya. Twabyizeho inshuro nyinshi kuzamurwa, l'enlèvement de rapture. Ukuzamurwa kugira ibice bitatu. Igice cya mbere ni ijwi rirenga. Ijwi rirenga ni iki? C'est ce messager. C'est le message du temps de la fin. Ni ubutumwa bw'igihe cy'imperuka. Mwumva ngaha. Mwumva ngaha. L'enlèvement consiste en trois choses. Izamurwa urigizwe n'ibintu bitatu. Il y a un cri, une voix, une trompette. Hari ijwi. Ijwi ni iki? Mwumve. Le cri, c'est le message qui vient en premier, le pain vivant de la vie qui fait apparaître l'épouse.
ni ubutumwa buza mbere. Enkri, ijwi rirenga. Umuhanuzi yazungurutse isi yose inshuro 7. niyo abwiriza n'imbaraga nyinshi z'umwuka wera. Imbaraga nyinshi z'umwuka wera. Ntabwo ahenda abantu nyaboneka arakubita. C'est un cri. Ijwi rirenga inshuro 7 isi yose. C'est ce message qui vient en premier. Ati ni ubutumwa, le pain vivant de la vie. Ati umutsima utanga mbese ubugingo, qui fait apparaître l'épouse, ugaragaza umugeni uzazamurwa ngo abane na Yesu Kristo. Une voix, ijwi ryazuye Lazare. Une voix. Icyo gihe uwanyuma azakira ryajwi, azakira bwa butumwa ubugiye cy'imperuka, niho iryo jwi abapfuye bapfira muri Yesu Kristo bisezerano rishya, niho bazaryumva imibiri yabo izuke. Imibiri izuke. Et la trompette ni impanda ya nyuma ngo duhindurwe twese twambikwe imibiri y'ubwiza nk'umubiri wa Yesu Kristo, atuzamure tubane nawe imyaka 3 n'igice. Umunsi mukuru avuga ati mwabaye umugeni mwiza, umugeni utagira umunkanyari, utagira icyasha. Haleluya. Hanyuma iyi si muri myaka 3 n'igice irimbuke. Muri myaka 3 mbese n'igice niho Abayisiraheli bazakira ubu butumwa mu gihe gito cy'imyaka 3 n'igice. Hizere ibihumbi 144. Abahamya babiri, umwe ufite umwuka wa Mose, undi ufite umwuka Eliya, babigisha mu gihe cy'imyaka 3 n'igice, iminsi 260 bakire ubutumwa bwiza. Ibihumbi 144, ariko umugeni we ari mu ijuru hamwe na Yesu Kristo, bategereje iyo myaka 3 n'igice ngo ishire ngo bazanga kuri iyi si abigisha imyaka kameze 1000 mbere y'umuzuko wa kabiri. Haleluya. Nta wundi yo plan rero, iyo gahunda ni umwami Yesu Kristo. Haleluya. Iyo gahunda ni umwami Yesu Kristo. Tuyirimo rero twego ubungubu turi kwakira ubutumwa bufite izo mbaraga ngo dusohoke neza, ngo dutegure, ngo twakire umwami Yesu Kristo, twakire umwuka wera, tube tubaye umugeni uri kwitegura kubana na Yesu Kristo iteka ryose. Haleluya. Mwumvise izi mpamvu zose rero ngo ntari z'ingenzi yuko nta inzira yindi hari, ni inzira gusa imwe ya Yesu Kristo. Ukuri nta wundi ufite ukuri, ni wewe wenyine. Ufite ubugingo ni wewe wenyine. Umucyo ni wewe wenyine. Haleluya. Niyo fondation y'iteka ryose. Nicyo gikorwa cy'ingenzi kibaho. Ari kudutegura rero ngo tubane nawe iteka, batuzamure. Kandi abapfuye mbere bagapfira muri we arabazi, baja mu ijuru rya 6 bagategereza twebwe yuko izamurwa azaba ari abapfuye bagapfira muri we abisano rishya kuba ku munsi wa Pentecote. Natwe banyuma kuko byabaye mu isano rya kera, igihe yapfiriye ku musaraba, umubiri uragenda urashyingurwa, ariko umwuka uragenda. Aburahamu baramubona, baramumenya, azamukana nabo nkuko bisoma muri Mateyo 27 kuva ku murongo wa 37. Azamukana nabo, abantu barababona. Igihe azamutse mu ijuru azamukana nabo. Ni wowe wenyine kandi uzaza ngo afate abisirano rishya
kuva ku munsi wa pentekote abitorero rye ngo abazamure bose. Haleluya. Mwumve izo mpamvu ko arindwi, ayo mahirwe dufite, uwo mugisha wo kumenya ibi bintu by'ingenzi bidusaba ngo dushikame ku mwami Yesu Kristo, tube abizera bukuri, tube abizera bukuri dushingiye kuri izi mpamvu zose. Imana ibaha umugisha. Reka duhaguruke turirimba ya ndirimbo ya kabiri, ushobora byose ni Yesu. Ushobora byose ni Yesu, ya ndirimbo ya kabiri. Duhaguruke turirimbe iyo ndirimbo, ushobora byose muri we. Byose ni Yesu umwami w'amahoro, data w'iteka ryose, umwami w'ubwiza, umukozi w'umuhanga, byose byaremwe nawe, muri Yesu wuzuye ubumana, byose byose byose.